Birashoboka cyane ko barumvise umugabo witwa Jim Rohn, gusa niba utaramwumvise reka mbanze mukubwireho. Jim Rohn yari umushabitsi, yari umwanditsi, yari n'umujyanama, akaba yaravukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1930, akaza gutabaruka mu 2009. Mu myaka isaga 40 yamaze agira abantu inama, Rohn yatanze inama nyinshi zitandukanye zafasha buri umwe, bityo tugiye kurebera hamwe zimwe muri zo. Jim Rohn yaravuze ati, discipline ni ikiraro kiri hagati y'intego zawe no kuzigeraho. Iyo nta discipline uko waba urota kose, byarangira utesheje imihigo yawe. Yaravuze ati, nudategura ubuzima bwawe uzisanga warabuteguriwe n'undi. Uyu wawe uguteguriye azaba agamije ngo umufashe kugera ku bwo yiteguriye, umubere igikoresho. Yaravuze ati, ibyiza byose twubaka birangira nabyo bitwubatse. Yaravuze ati, iyo nta bushake inzozi zirapfa. Yaravuze ati, ntiwahindura iherezo ryawe mu ijoro rimwe, gusa wahindura icyerekezo cyawe mu ijoro rimwe. Bityo niba uri mu cyerekezo cya nyacyo, komeza nta gucika intege. Uyu mugabo yaravuze ati, numenye icyo ushaka ukagishakana umuhate udashira uzabona uko ukigeraho. Yaravuze ati, ntiwajya mbere utafashe umwanzuro. Yaravuze ati, uzabura ariko ntuzarara udasomye, kandi ngo uzige kwishimira ibyo ufite mu gihe uri gushakisha ibindi, kandi uzatangirira aho uri ukoresheje ibyo ufite, aho gushaka gutangirira aho utari ukoresheje ibyo udafite. Yaravuze ati, ubuzima ntibuhinduka ku bw'amahirwe, ahubwo buhinduka ku bw'impinduka. Bityo ushaka impinduka arabanza ubwo agahinduka, ushaka ibyiza agomba kubanza akaba mwiza, ushaka ko ibintu bikura arabanza ahubwo agakura, kuko iyo umuntu akuze n'ibye birakura. Yaravuze kandi ati, uko byagenda kose buri umwe agomba guhura n'uburibwe. Hari abahura n'uburibwe bwo guhanana kugera ku nzozi zabo, ndetse n'abahura n'uburibwe buturuka mu kwicuza. Bityo buri umwe agomba guhitamo uburibwe azahura nabwo. Izi zari zimwe mu nama Jim Rohn yatanze. Niba iki kiganiro gifite icyo kigusigiye, wagisangiza. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni icy'Isaniro, urubuga rw'abashaka ejo heza. Jean Berarime ndabashimiye.